ya 17 pixel, no let's say like 15 pixel. Ikindi text iraba iri align kabisa. Now nitugaruka urabona ko ibyo muri footer nabyo bigiye hagati kandi neza cyane. So ikindi turaza wenda tuvuge ngo hano kuri address, ubwo twageze hasi turi hano kuri footer, turaza tuze dustyling address, tuvuge ngo address, muri address wenda tuvuge ngo font style tuvuge ngo normal, kugira ngo text nyine igaragare ko ari normal. Noneho ikindi navuga ngo stylinga ni nama links. I think links ntabi danje, ahubwo maybe ariko naho twahindura by the way. Ikindi let's say twabishize muri capital letter, ariko let's tubistylinge bijye muri small letter, you know. Katubwiye ngo kara reka tugire black. Noneho text transform lower case. So niyo nari nibagiwe, urabona ko noneho bigiye muri lower case. So noneho ikindi wenda kandi kantu twashiraho ni hover, aho twashiraho ko mu gihe umuntu ahovarinze kuri iriya link ashobora guhita abona kara ya brown. Noneho mu gihe nanone umuntu yayikanzeho cyangwa se agiye kwikandaho, ibyo twita active. Hano dushobora naho guhita tuvuga ngo kara nayo tukayihindura ikaba brown. Now currently ni ureba neza ni duhovaringa, urabona ko birimo birahinduka neza cyane, urabona ko akantu kacu gasa neza. Ariko for me hari ibindi bintu cyakongeramo kugira ngo I think ko iyi cafe ije hano hagati byagenda neza, ni desert ije hano hagati byagenda neza. So now icyo turaza tugakora nuko hari ahantu twa styling heading 1 na heading 2, kuko iyi ngiyi ni heading 2, niyi ni heading 2 I think. So niyi ngiyi ni heading 1. So icyo turaza tugakora, ndaza hano mvuge ngo text align shire center. Nice, urabona ko nawe bigiye hehe muri center. Uca niho byiza, sinzi niba mbyishe guys, urebe kuri design mumbwire niba mbyishe, but I think for now it's good. Currently for sure now it's